Ubundi iyi kariso niyo ya nyayo, ikariso ifite amadanteri, uzashyiramo iki kibuno cyawe kijyemo neza. Urayishaka amangahe nyine? Izi kariso rero make nzishakamo, urabona ko ari nk'ibaro yose, urabona enveloppe iruzuye, nshakamo 15,000 byonyine. Ushaka kuvuga yuko njye ndimbwa? Ndi umugabo nkurara hejuru, nkwirirwa hejuru, njye ndimbwa? Utekereza ko abandi araho nababura se? Nta kurorera uraritasha kurara, wowe uri gutekereza ko nshobora no kujya haramu wankubise we n'uburinganire. Ngaho nkubita, ngaho nkubita, nkubita ukingure imiryango ya RIB, gira vuba, nkubita rwose. Ngaho mpa amafaranga yo kwinywera icupa, nta kundi. Nakubwiye ngo ndashika amafaranga y'iposho, nose ndabwirirwa nanaburara. Ese urambwira ngo nguhe amafaranga, nguhe amafaranga? Mpa amafaranga. Amafaranga naguhaye ejo bundi ntabwo yibuka? Ma amafaranga ye. Wajyanye muki? Hey. Va mugabo we, twumvikane, nako nturi umugabo, sinzi icyo uri cyo. Mu mafaranga ajye guhaha. Ngiye kugurisha ziriya kariso nazanye, ndaje ndazigurisha. Ukanika amaso aho ngaho. Zibaho. Ameze nk'ay'imitunu, wajyana amagorori wa mugore we. Ubu ndari icupa ngo ni ingegera igeretse amaguru ku Ararararararara. Igaritse umusuti ku buriri, iragaramye, yumva yuko ikeneye abagabo, ibakuye ahandi ngo iranye imicupa. Nzana 200, nkazana 300, nkayihereza. Nze njyana aya makariso nayo. Ng'ingegera agasiha irazana abagabo bakaza kurya ibyanjye ngo iranyima amafaranga sha. Iragarika umusuti ku buriri bwanjye, yo kagarike kuri nyina. Aya makariso nanjye reka nyagurisha bibone, nubwo atose barayampa. Ntuzanire gifuti ingegera sha, izana ubugoryi bwinshi ngo ntiyampa 5 byo kunywera. Uretse ndaje nkwereke, ntago ndi bubure uwo nampamo 2 sha. Ndamukoye mu kwibikeri, mu kwinka nyagukobwa umucucu, araza kwirirwa azana ubugoryi bwinshi ngiye kurara inzoga. Ese mabuja bimeze bite? Uraho? Urabona iyi boro ntabwo wayigura, ni nziza, ni nshya, irahumura. Uragurisha angahe? Ese mabuja, ubu urabona, reka nkwereke ngufashijeho gakeya. Urabona iyi kariso atari nziza? Ikariso ifite n'amadanteri, ikariso ifite n'amabara, urabona utayigura? Uragurisha angahe? Ikariso urabona ko ari nziza, reka nkwereke n'indi, ariko uretse nkwereke n'indi. Ese ko mbona uzitaza wagira ziranuka kandi zihumura? Nuko ndeba zikonje. Reka nzikuye mu iduka, ntabwo ndetse niba zikonje nikubise hariya mu kiziba, nanyereye nikubita hasi, niyo mpamvu zikonje zaguye mu kiziba, ariko zirahumura, urumva yuko zikiriho ubushya. Ikariso nziza cyane. Urazishaka mwangahe? Ubundi iyi kariso niyo ya nyayo, ikariso ifite amadanteri, uzashyiramo iki kibuno cyawe kijyemo neza. Urayishaka amangahe nyine? Izi kariso rero make nzishakamo, urabona ko ari nk'ibaro yose, urabona enveloppe iruzuye, nshakamo 15,000 byonyine. Uzi amafaranga ndi buguhe? Ndaguha inote y'100, igiceri cy'100. Gusa mabuja, ubu urafata ikariso ibaro yose uyigura igiceri cy'100 koko? Ziranakonje, sinzi niba utanazirya. Kuba zikonje nakubwiye ko hari aho rubine yatobotse, nkanyerera nkicaramo zigahita zitoba. Ndaguha 100 rero. Ngaho gira nk'inoti byibuza 12,500, wumve ko ntaguha ikariso ugashyiramo icyo kibuno cyawe. Ikariso zaguze Izo cumi na kariso bitanu. zirarema. Ikariso zigura 15 urazizi? Urazizi? Wagereka kwitesha agaciro utambaye iyo kariso ngo wereke umugabo ibuno ryiza. Ninguha menshi, ndaguha amafaranga 200, urayemera cyangwa ntabwo uyemera? Mabuja, nawe ndumva utarimo. Nigendere se? Ese urashaka kugura izi kariso? Ni umwimerere, izi kariso ziturutse muri Amerika, nazizaniwe na mukuru wanjye. Aho Urukundo. Ntukajya ukabya. Ubundi se urashaka yo gukoresha iki? Si ayo kujya kunywera izo nzoga zawe? Hari ikindi? Ese mabuja, inzoga zirakureba? Ndi umugabo wawe. Oya, have. Iyi kariso urayigura amafaranga 12,000. Ibyo ntaho Urukundo. bihuriye. Ndaguha amafaranga 200 niba utabishaka. Oya, umva nyine, wowe wagura ikariso ariko. Aho harimo impamvu Ese ngo kwambara tugure. Eh? Aho harimo Eh, harimo impamvu. ikariso Eh, ndabona nziza cyane. ubonye umukiriya mwiza. Oya, Ndabona ariko ubonye mvuge ko mbona umuhanga. ugenda buretse nyine, ubwo ubanza ugura ikariso. Ugura imwe nawe agura imwe. Nangahe se? Rambura urebe ikariso nziza cyane, mabuja we namwe. Iyi yaba nini, ntabwo yankwira. Gura imwe y'umukara uzajya uyambara. Ni umukara nyine, umukara. Mbese- Se barawambara, ariko winyinginga. Oya, Ariko nyine nangahe? unamfata. Ko mbona ushaka kugenda, nunajya mu mihango wayikoresha wagiye no mu mihango, Ko ariko mbona umfata. Ikariso y'umukara iba ari nziza. Twara ibyawe, amafaranga Umva Oya nyine. 200. Oya, banza. Utambwira ngo nangahe? Ja, ngaho akira wowe, buretse nkwerekeye. Urampa ngahe rati iyo kariso? Iyi mfite 25. Ibiceri urashaka Ibiceri kuvuga yuko 25 nibyo mfite. Ko mbona uyitesha agaciro? Mbese urabona iranatose, ntiyumye. Wa muntu, urabona iyi kariso ingana n'umwenda wambaye? Nabone nanjye. Kubera Ndaguha iki? menshi, undi araguha 25. 25. Mbwira nyakwishyure. Ngaho Njye mpereza amafaranga 10,000. Mfite amafaranga 25 yonyine, umbwire. Genda wowe wanjye, agera aho, ndabona uri kuntekereza Kandi agaciro igenda ibintu wajyana byanjye. ni kamara. Urabona iyi kariso mungana wowe ku buryo wayitesha agaciro? Amabuno mabi, amaguru mabi ameze nk'imiheto y'intuze. Utangiye gutukana se kandi? Oya, ariko bariya ni ntabwo. Oya, iyo ushaka amafaranga ntabwo. Ubu urabona uriya muntu yaguriye ikariso iturutse muri Amerika iriho ibirungo byose, uyambara ukarara ukura. Ahaha, amafaranga 200 urayemera nigendere? Ukunyereza, mfite ibintu byinshi rega byo Yewe, kujya byibuze gukora. amafaranga Urabona ko ugiye n'ubundi kumpa nari ndi make, mu kazi. amafaranga ugiye kumpa make ni 10,000. Ukampa amafaranga ikariso, ukagenda ukazambara ukamera neza. Yambwiye. Izo nizo kariso ziturutse muri Amerika, nizo kariso zakozwe n'uruganda rurenze. 200 urayemera cyangwa nigendere? Fata ibyawe. Mabuja, washyizeho amafaranga make cyane. Ngaho basi mpereza 9000. Wintinze rwose, urankiriza. Ni 200 mfite, ntabwo ndi Iyi buyarenze. kariso zifata, ariko uko mbona ushaka uzima. Akira Umva nyine. nigendere, akira. Oya, umva, ikariso basi mpereza 8000 byonyine. Oya, umunani by'ikize? Wakongeraho Hano harimo amafaranga. ntuzese, harimo zahabu, harimo iki? Ega izi kariso zirarenze. Oya. Ese ntabwo ubona ko runaremereye? Winjagaraza, wintesha n'umutwe. Rega Fata ibyawe. Rega buriya banza wumve, reka banze Data nkumve. we. Reka nkwanze nkwereke. Reba data we, biranakonje. Ubundi se ubundi abijyana Yuuu. Umva hano. Epfo. Oya. Yewe, dore bwa bukonje. Unciriye enveloppe. Ziracika nyine kubera ko ibintu byawe Umva rero. bitujuje ubuziranenge. Kubera ko izi kariso zihenze, ngiye kuguca amafaranga make, sibyo? Nawe urazibona, izi ni ikariso ziturutse Ariko muri ko Amerika. nkinze ahangaha, uzi ko akangaka ariko Ndabizi neza ko ugiye mu ndakora. kazi. None Ariko basi mama, amafaranga inoti y'5000 yonyine, mpite ngukubita ikariso, ugende ushyire muri icyo dore kibuno ngaya. cyawe. Ahubwo uranangarurira. Akoze. Urangarurira se ahubwo? Uzi umugabo kukubona wambaye ikariso nziza, ibyo bintu urabizi? Ibyo kandi ubizanye. Uko uteye, uteye neza, uteye nk'amata ari ku rusisiro. Umva nkubwire. Ibyo kandi ubizanye ute? Birakureba. Oya nyine, wowe guri ngaho. Ariko se Basi. fata amafaranga ngende, winyereze. Ongera basi. Reka nigende. Oya, wigenda. Ariko kumfata Nese nugenda wimfata, utishyuye ikariso kandi ukeneye kwambara ikariso? Uruhura. Ntago nakwanduje. Oya, winyanduza se. Ntago nakwanduje. Oya, ibyo bintu Ongera ntabwo amafaranga. mbikunda, ntabwo mbikunda. Ongera amafaranga. Fata amafaranga ngende, akira. Nese amafaranga Ngarurira 200. ahubwo ibiceri. Oya, amafaranga 200 se ubu uri kumva ariyo wampa koko? Urangarurira se ahubwo cyangwa ntabwo ngarurira? Ngaho minoti y'1000 nareba. Akira, winyereza. Ni 500, ngarurira 300, ngarurira amafaranga 300 nigende wa mugabo we. Oya, umva se, umva, reka nkwereke, sibyo? Njyewe mpa amafaranga Ariko se inoti kungora. inoti ya 700 yonyine. Urangarurira. Nkukubita ikariso uzambara n'u Rwanda rwose Reka rukakubona. nigendere. Umva nyine. Oya, ndeka Nese nigendere. ko mbona ugiye kugenda Ikibazo cyawe uramfatafata. Nijoro umugabo wawe yambajije, yavuze ngo ashaka Musinda namwe. kukugurira Oya. ikariso, uri kumva? Abantu Wimurushya musinda ahubwo namwe zigura. mwanduranye. None twasinze. Waretse nkagenda. Ngaho mpa inoti ya desa ntaribe. Urangarura ibiceri byanjye magana Utayagabanya atatu. nyine, wowe mpa inoti ya Genda. desa. Kandi ntutinde ku Ibiceri 200 byonyine, ntabwo nkwenda rwose. Ngarurira. Amafaranga yanjye. Ndayaguhara. Ngarurira enveloppe se yo nzima. Basi mpa turuwasa. Oya, ni magana, urangarura. Mpa 300, urangarura 300. Genda nyine gira ngo aya mafaranga sinanakugarurira, ntabwo byakunda. Urangarurira. Oya. Ntabwo. Oya, wincika, wincika. Si twavuganye amafaranga 500? Wincika, wincika. Twavuganye amafaranga 500. Wincika, wincika. Ntese Ibiceri ushaka byanjye urabigarura 300, niba utabigaruye ufata ibyawe. Ngakira amafaranga Fata 200 ibyawe. yawe. Akira amafaranga 200, nutayafata ubireke. Ngaho genda rwiza. None se uretse ndebemo, ubu nije kuri iyo enveloppe ndeba. Urashaka kuyintwara se? Ndetse nije kuri ayo enveloppe. Ndakwishyuye, wongere unisubize ibyo wampaye. Muri kugura iki? Iyi akwishyura iki? Agura iki wowe nawe? Uri kugurisha iki wowe? Nese ndagurisha iki? Hari icyo usanze ngurisha? Mbese ibi ni ibiki? Sinumvaga muciririkanye. Iyi enveloppe si- Ngo naguhaye ngo nakugarure, nakugarure. Wowe uri kugura iki hano? Gendeho, ndahahana. Okay, mereza ino enveloppe ibintu mwari muri kugura. Rekura se, rekura. Uhita we ko ncika, genda garukayo. Mugarure hano. Mumbwire. Mana we, ni ya matisi wari ugiye kugurisha. Ako uyu mugabo umeze ute? Wowe uratekereza mu Nyine buzima nkubwire. bwawe? Mva nyine nkubwire. Arumva ngo Nasoni, nawe uri kugura amakariso. Ntabwo wabona agakato se? Ese ko yambwiye ko yahuye na robine Ikariso sinazizanye ukanyima amafaranga yo kunywera nkazigurisha, ntazigurishije. Uzaniye ikariso zo kwambara, uri kuzigurisha mu muhanda. Twaguze. Uratekereza? Twaguze, jye namwishyuye. Ase wowe iyo ugiye Njye kugura ikariso zitose nta bwenge ugira? Nta kibazo nari mfite, kuko yambwiye ko yaziguze ari nshyashya, akaba yarahuye na robine ikamunyagira, akaba aje rero. Wamwishyuye? Namwishyuye rwose. Hehe, ayo ngayo yaheze. Ibare nkubwire rero wa mugabo we, n'undi Uransubiza munsi ibyanjye. Undi Uransubiza munsi ibyanjye. Mbere yo kugurisha iki Wampaye amafaranga yo kunywera icupa. Kanywa uburozi cyangwa unywe nzobya. Nta soni. Nakubwiye urananira, urampereza ayanjye. Naguha ayawe. Ntabwo ncika. Ntabwo izi kariso zivana mu nari naguhaye gasopo nkubwira ngo izi kariso sinshaka kuzijyana, none wazimenera hariya, ariko urambona. Ntabwo ncika. Eh? Ntabwo ncika. None uranjyana kwande se? Uranjyana kwande? Uransubiza ibiceri byawe. Ahubwo ndekura tutarasereta. Uransubiza amafaranga. Muhereza amafaranga ye we. Ariko Ko wagiye wanaba. Muhereza amafaranga ye. Uyu niko mutunze, naguhereza amafaranga yawe, nagire vuba. Ikariso naziguha, ariko si izanjye. Wowe ki? Urantwara amafaranga. Nazo namuha niyo wagira. Ntabwo bikunda. Ntayo ngo. Nakwishyura. Ariko se Oya, nakugarurira. Byanjye. Wa mugore wa bankube tureba. Nibashake bakwica. Wanyimye amafaranga yo kunywera inzoga. Ziba, nibashake bakwica. Nta mafaranga nguhaye. Nibashake bakwica. Ntayo nguha. Mpereza. Tanga ikariso nakuzaniyemo. Ntayo muha. Nampereza ibyanjye, mpereza amafaranga yanjye. Naguhereza. Nta mafaranga muhaye. Mpereza. Ntayo nguha. Urayamuha cyangwa ntabwo uyamuha? Ntayo nguha. Urayampereza. Ariko si ntayo nguha. Ntayo mba. Urayampereza aho yashyize mu mufuka. Mundekure. Abonye. Mundekure, mundekure, mundekure. Ntabwo. Ubundi ubu ngiye kurwana namwe. Urwana, urwana. Ubundi. Ibikari kugera hano. Muhereza amafaranga ye. Urasiga iri koti. Iri koti se wariguze angahe? Urasiga iri koti. Waryishyuye se? Kuko ntabwo. Nijye wanyoye. Waryishyuye? Agako we. Waryishyuye? Uyu mugore wawe waramwifatiye. Amafaranga yawe wampaye sinayaguhaye, nayaguhaye. Yewe, ntabwo ndi Amafaranga nayaguhaye. Ikoti. Ndekura. Urangiza. Nigendera, amafaranga yawe nayaguhaye. Ndagukora mu bukanya kwa. Ndekura nigendera, amafaranga yawe nayaguhaye ariko. Ntabwo ncika. Wa mugore we ubu Wa wibeshye musaza we. ukanasa. Wa musaza wamenyereye nabi. Ye nta muntu ujya umenyera. Gasazira ubusa. Ntabwo. Gasazira. Muhereza ye. Wambaye- Muhereza ye. Mereza. N'undi munsi nzajya niyanikira imyenda uzuyanura. Njyewe muri kunziza amakariso, njye nta ikariso ni iz'uyu nguyu, ariko nazigurishije kubera ko nabuze. Mwishyure yewe. Ntabwo ncika. Wayamuhaye wowe. Ntabwo ncika. Ariko ibyo urimo ni ibiki? Ikariso ko ari njye wazikuzaniyemo bw'ifuti, wanyuma amafaranga yo kunywera icupa nkazigurisha, ikibazo ufite ni iki? Wamuhaye ikariso akigenda. Wanze ibyo wakagabo. Nawe nta mafaranga nakwishyuye, ndekura ubundi. Ngaho genda. N'undi munsi we ntumenyere. Mereza. Nazo nguhaye. Mereza. Izi kariso yazinzaniye mu Mereza. gitondo kareka. Mereza, uramwishyurira, ntabwo umwishyurira? Ntabwo nziguha. Turashaka ubuyobozi aribwo budukiranura. Ntabwo bindeba, nushaka uhamagara na perezida. Uri kumva ko gereke ngere agashano Ngo nicare, ngo nicare, ngo natega moto igende ingeze. Ibi ni ibiki? Niko mwabadamu, niko ibi ni ibiki? Abantu nkamwe, ababyeyi nkamwe mu muhanda mwahagaritse abantu, bite byanyu? Reka nkubwire. Uyu mugore nahuye n'umugabo we muri iki gitondo. Umugabo we arambwira ati nabuze amafaranga yo kugura agacupa, rero hano mfite amakariso yo kugurisha, nkugurisha amakariso umpa amafaranga. Turacirikanya, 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 ngirayo mwemerera kumuhereza amafaranga, ndayamuhereza. Umugore ati ukansubiza ibyo umugabo yaguhereje. Nanjye rero kubera ko namuhaye amafaranga yanjye kandi umugore yanze kumpereza ibyo nahashye, nanjye ntabwo nabimurekera, bansubize amafaranga yanjye, Nuko rero mbarekere mufatana mu ibyawe. muhanda. None nari kugira nte Mufatana mu njyewe? muhanda pe. Nari kugira nte? Muhagarika amamoto n'amamodoka, bare ko uko musa gutya. Reka bagira inama, muze tugende mu rugo mbagire inama. Abantu nkamwe biyubashye ntabwo mwakwiye kwiyandagaza mu muhanda. Ni ukuri, muze tujyane. Ntabwo njyewe nari kubyemera. Rero bagire inama, ni ukuri.